Nari ndi mu rugo ndi jyenyine, inzara yandiye, wumva ntabwo wapfa kugitekereza udashonje. Kwinjira mu isi y'ubusitari nicyo kintu cya mbere nicuza naba narakoze natarabitekerejeho. Umuruho ntabwo wita ku isura, indeshyo, aho uturuka cyangwa se uruhu. Amazina ari ku irangamuntu ye yitwa Patel Krishna. Mama we ni umunyarwandakazi, ise akaba umunyamahanga. Yagakwiye kuba yicaye mu mihanda ya Mumbai ari kunywa icyayi, ariko tumusanze mu mihanda y'i Kanombe akubura, yikorera imizigo kugira ngo abone icyo kurya, abone uko abaho. Uyu munsi tugiye kwinjira mu nkuru y'uyu musore w'umunyamahanga, inkuru itangaje benshi bafata nk'umuzungu, nk'umuntu ufite ubushobozi cyangwa se ufite amikoro, ariko uyu munsi akaba abayeho mu buzima bugoye. Twitwa Be Proud.